mbere yo kugira ikindi kintu cyose umbwira ugiye kunsobanurira umukobwa ni nduza yinjira kuri atanakomanze biba biruko yibonye ko nanjye nabibonye none yaraje yinjira gutyo gusa adasanzwe ahaza se none turaziranye bisanzwe tu ariko nta kindi kintu kibiri ku buryo aza mu nzu akinjira atanakomanze nanjye byaranambwiye ko byagutuma ako wagiye ureka kwijyanira inyinja ubu ngubu urabona ngenda umwana ushushanya gutyo ibintu bigaragarira amaso buri muntu wese yabibona wenda reka nizere ko ibyo ngiye kubwira ubyumve nubwo wenda rwahereho ni gukubita nta kintu mpanga n'abakobwa wari ubonye ubwira mu inshuro nyinshi ntabwo nigeze mwitaba niba warayibonye ujya ikintu gisevinze turaziranye bisanzwe kuba yaragiti yo kuriya byarabona gukora byagutuma kubibona kuba nimero idasevinze ibyo ntabirenze ushobora kubona yize mu mutwe ariko kugira ngo umuntu aze ansuzugure bigeze hariya umutwe wawe umbwira ukuntu uri kubyumva uzi ko wabifashe nk'ibintu bisanzwe nk'aho nta kintu cyabaye ndabona n'ubwira ukuri byose nabibonye mve gusa ukuri ni ukuriya mukobwa nta kintu dupanga kuriya ku muntu ubonyesha niko nanjye nabibonye gusa mudafite ikintu mupanga araza kuri gate nta komanze yinjiye ku nzu nta komanze araje yitura mu nzu ahise yicara tu gute umbwira ko nta kintu mupanga ntacyo kuki utamwitabye ngo wumve icyo ashaka nuko nari bizi ko nta kintu dupanga ntabwo mwitaba se mwitabye uratekereza kugira umuntu yinjire kuriya ubwo bivuze ko nyine n'ubusanzwe asanzwe aza akinjira nyine nanjye ndaho ndagaramye mu ntebe zawe munaje kureba nk'umusore dukundana ufite abakobwa buriya wabona yaragiye hakaza n'abandi basizanye iki kugira ngo nyizere umwizera ariko umwizera ku bintu bigaragarira amaso icyizere uri kubona kirimo hariya ni iki mbwira nyine icyizere ubona uri kubona ni iki uvuga ngo umwizere ariko mwagiye mureka guta umwanya w'abantu ubu ngubu urabona ngiye naravuye mu rugo nkaza kuryama ku ntebe zawe nje gukora ubusa ku buryo uza kongera ko abandi bakobwa hejuru nicyo wamburana wahageze uciye ko nakubonye se kandi ndi hano hepfo muri karitsiye bite umeze neza ngenda kuvugishiriza ukanyihorera nizere ko kumeze utabitewe na ya couple ya Jimmy na Joanna ese tani mu by'ukuri babara umwumve n'inshuti yawe iriya couple ya Jimmy na Joanna kimeze neza ubibona wambara ukabireka uri umukobwa mwiza wabona umuhungu mwiza mukundana ese ubundi tani umva rese rekeraho ese ubundi mubaze igihe wahereye ko nakubwiye igitekerezo cyanjye ntabwo kucyumva uracyashaka iki kandi ikintu ngira ngo mumenyeshe uriya mutipe nabikubwiye ndamukunda n'umutima wanjye wose nk'uko nabikubwiye icyo bizasaba cyose
nzagikora kugira ngo utsindire kandi ndagira ngo mumenyeshe wikomeza kuwufata nk'ikigoyi gufate nk'umuntu utazi ibyo arimo cyangwa uciriritse ngo umusore ngo iki utangiye kungereranya n'abandi wapi abo basore barahari nk'uko ubatekereza ariko ngewe umutima wanjye icyo ushaka nicyo ngomba gukurikira ntabwo nzajya gushaka urukundo nabona kandi umutima wanjye uri kunyereka uwo nkunda urabyumva wikomeza rero ngo tani maze kubihaga niba uri inshuti wakabaye uri kushyigikira ukangira inama ahubwo y'icyatuma atsindira umutima we aho ubundi bisi impamvu utabizi ntabwo urakunda cyangwa uzi urukundo icyo ari cyo maze kukubona n'ububeshya ngo urakunda ntabwo umukunda kuko urukundo rwatuma ukora buri kimwe cyose ndamukunda nzakora igishoboka cyose ye n'ibitambo n'ibisaba kubitanga nzabitanga kugira ngo umutsindire Dani ndakumva pe ubaye inyumva akabaye uri kumva icyo umutima wanjye ushaka ukagiharanira kandi mu ruhande rwawe ni ukuri ahubwo wenda ibyo uvuga nibyo pe uramutse ashobora kuba ari uwawe reka mbyemere ariko ushobora kuba wenda biri kunyura mu nzira zidakwiye kamusaba akantu gato gusa kwenda kungenza ukemera babara tujya ahantu dufate akantu ko kunywa tubiganireho wenda turahava tubona icyo gukora kandi kizima uranyemereye please thank you ntacyo nakuranye pe wenda n'ibyo narabona nzabibona ariko pasi mu mwanya kuko nziza kabisa musobanurire ariko mu mwanya uba urumva ari iki kintu cyo gusobanura ufite aha ngaha utambeshye nibyo nshaka gusobanura nyine ndakumva uranyumva cyangwa uranyumvira ubusa ugiye kunsobanurira ariko wirinde kumbeshya nyuma y'ibintu mbonesheje amaso yanjye nutama ukuri kwabyo ibi ngibi birabirinda ya uriya mukobwa yitwa Tania twamenye nyine bisanzwe muri karitsiye ugakunda kuzanye n'umuntu ukajya umpamagara ntabwo kuba kwita umuntu birumvikana so agenda nyine nyegereza cyane uko anyegereza nanjye ndamuhunga cyane bishoboka kuko nari mfite ikibazo cyane yego ajya mwese nanjye nkamuhunga cyane kuko nari mufite gusa nyine kuri iriya nshuro yararengereye nanjye ndifuza ko yamenye ko yazabyicuza bitangaza nicyo mbashije kubona kamubwire rero nyuma y'ibintu byose uri kuvuga numva nyine bitanasobanutse nta n'ikintu na kimwe ufite ku sohokera mu nzu ugenda ndavuze ngo sohoka ugende please nakubwiye ngo sohokera hano ugende haguruka ugendera ntabwo uri kunyumva haguruka ugende nizere noneho ko wamaze kurifreshinga cyane ndumva ameze neza Imana ishimwe niyo mpamvu naguhamagara nk'aha ubusanzwe haza abantu nyine mu mutwe utameze neza cyane nk'uko hari umeze nawe urabizi ariko ndabona akamwenyu Imana ishimwe cyane pe Imana ishimwe ese ubundi tutagiye kure hari ikintu nyine nashaka kukubwira rero nshuti yanjye kuriya uhora umuha mesaje zikurikiranye umuhamagara udasiba biriya bintu ntabwo ari sawa nyine abifata nko kumusikaza njye mba numva wakabaye nk'ubu ngubu ni muri wikendi inshuti yanjye umusanga mu rugo ubu wabona niryamye nta kintu ari gukora akakubona akanareba ubwiza bwawe izo mesaje zawe azabona hehe ubwiza bwawe kugira ngo anakwiyumvemo musange mu rugo muvugane amaso ku maso sibyo ugere ukore n'utwo turimo
umwogereze umukoropere umwana ariko rese ahantu n'iki birashoboka ko njye wakoze amakosa ariko reka ndaje umva najyaga ngenda nkakuma ngakamiza hanze ariko none ni ukugenda none ninjira nta gukomanga icyo kintu kandi nubwo ari aha banza umuhamagare kugira ngo udasanga atanariyo ku kantu ni keza ariko reka mubwire ndabikora njyewe nshaje umva reka njyewe ahubwo ngende reka ndakubwira umva genda rwose nta kibazo wawu Jimmy wakoze cyane kunyakira nishimiye gusangira nawe ifunguro rya nimugoroba rero nizere ko ugiye kumbwira ijambo ryiza wisubiyeho kandi ni ukuri ndi tayari kuryumva kandi ndabizi neza yuko utazicuza mu buzima bwawe ariko ni ibyumvira nazicuza ibyumvira nazicuza wowe ubundi utekereza kuwa kangahe mbese tumubanze hano gukora iki nakuze ngo gukora iki ya ndagira ngo uhagarike imikino ifite tani n'undi munsi uzongera kunyituraho mu rugo rwanjye kuriya ariko Jimmy uzagezayo kubona yuko ibyo bintu ndi kukubwira usura reba njyewe nawe tutaberanye ibiki biberanye n'ibindi ariko iki nawe renande iki nawe tugeze gute turaberanye aho gutekereza byane ntekereza buri munsi Jimmy ariko burya utekereza kwinshi by'abandi nta kindi kintu watekereza kizi ubu mesaje budashinga bwawe kanya ubukoro bwawe kanya ese ni abandi bantu ugira wahamagara muri telefone yawe ahubwo Jimmy wagabanyije amahane uretse tani kuri iriya nshuro wararembye kuba naranze kukwitaba bivuze ko uyifata ukitura mu rugo rwanjye kuri ntiwigeze ukomanga ariko koza ni iryanjye njye waguha aka access gatoya kuri njyewe keka ko ariko bizahora tani byararangiye biriya bintu Jimmy ubivuze neza cyane kandi ndabikunze ikosa ni iryawe kuko uramutse unyumvise erega Jimmy reka nkubwize ukuri nta kintu kidashoboka ahubwo se tani uretse aho kugira ngo mbwize ukuri wabwije umutima wawe ukuri umutima wanjye ukuri kose urakuzi waba ufite se basi we ya ndawufite cyane rero reka nkubwire Jimmy ikintu kimwe nicyo cyonyine kidashoboka gusubira mu nda ya mama wawe n'ipantaro ubwayo bavuga mu mutwe isigaye icamo rero njye nawe dushyize hamwe wowe nande uri kumushyiramo etani njyewe nawe ibiki nibyo dushyira hamwe nyine Jimmy reka nkubwize ukuri njye kuba ngukunda ndagukunda rero ugomba kubyumva ahubwo ukafasha kugira ngo kuko uriya mukobwa ntabwo muberanye ariko nidushyira hamwe ndakubwiza ukuri ntabwo uzicuza mu buzima azi urukundo nkunda wari ukunze igihugu Jimmy kugukunda ubwabyo bisobanuye igihugu ako kantu ntabwo gakoze ahubwo se bagushyira kuri lisite y'abakobwa boherezwa muri Switzerland kwa Muswati ukazajya umwaka utaha ushobora no gusanga ubaye nomine da kandi Jimmy reka nkubwize ukuri uzatinda kubona ko wibeshye tani reka twumvikane noneho ndabona gukomeza kuzana amagambo menshi nta kintu tugezeho reka tubwizanye ukuri wanyumva noneho cyane rwose tani wumva neza nta kintu gishoboka hagati yanjye nawe